ndishimye nitwa Muhire Jonathan babandi umuyobozi w'iki kigo Kigali Light Academy mu byukuri nishimye abashitsi baturuka muri NGO yitwa Y&F ibyo bakoze nibyo byadufashije abana bacu bize bizukuntu kora mu isuku in fact natwe byadufashije nk'abayobozi nk'abarimu abana bacu bazamutse mu buryo bw'isuku so nkifuza ko bazagaruka kuko ni igikorwa gikomeye cyane kandi turakishimiye murakoze cyane ndishimye banyita Uwineza Fiet niga mu mwaka wa gatandatu mu kigo cya Kigali Light Academy twishimiye kubona iki kigo cya IYF cyaje kudusura cyatwigishije ibintu byinshi muri ibyo bintu byinshi hari ibyo tutari tuzi gukoramo nk'uko n'ukuntu basukura intoki ntabwo twari tuzi ariko nyine twabimenye kubera ko mwaje kudusura mwakoze